amatora yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yabaye ejo nkuko mwagiye mubikurikira yari amatora atoroshye igihe gishize hariho abakandida barwanira umwanya wo kuba perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika abantu benshi barabikurikiye ku isi Amerika ni igihugu politiki zacyo zifite ingaruka kurenza imipaka y'igihugu bwacyo niyo mpamvu abenshi cyane twagiye tubikurikira mu buryo bwumvikana twebwe nk'u Rwanda twashimiye nyakubahwa Perezida wa Repubulika yashimiye ugiye kuba Perezida wa Amerika watsinze amatora ejo igihugu twaranditse nk'uko bisanzwe biciye muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga dushimira uwatorewe kuzaba Perezida wa Amerika ndetse na Leta n'abaturage kubera ko ari igikorwa gikomeye cyane kandi cyarangiye gikozwe mu buryo babyifuzaga Abanyamerika babyifuzaga nibaza rero ko twebwe igisigaye ni gukorana n'abayobozi bashya nihamara kujyaho Leta cabinet abakozi bashyashya bakorana n'ubu buyobozi bushya tuzishimira kumenyana nabo no gukorana nabo ibihugu byacu byombi u Rwanda na Leta Zunze Ubumwe za Amerika dusanzwe dufitanye umubano mwiza cyane cyane muri iyi myaka 2022 ishize Amerika ni igihugu gifite ingaruka uko nabivuga ku bindi bihugu byinshi mu isi kubera ko ari igihugu gikomeye cyateye imbere ni ukuvuga rero ko iyo hajeho ubuyobozi bushya bifite icyo byo bihindura ku isi icyo navuga wenda ni uko twebwe nk'u Rwanda nibaza n'abandi n'ibindi bihugu byinshi nge navugira u Rwanda ko nicyo gihugu cyanjye nabasha kuvugira ni uko ari amatora ya Amerika adufitiye isomo ry'uko abanyapolitiki bagomba gutega amatwi abaturage ibyo nicyo kintu gikomeye cyagaragaye muri ariya matora ushobora kuba umunyapolitike ukajya mu kazi ugakorana n'abandi banyapolitike ariko ni ngombwa yuko dusubiza amaso hariya muri local government tukareba icyo abaturage bifuza ndumva ari ryo somo twebwe nk'igihugu ndetse n'ibihugu byinshi ari ku mugabane wa Afurika ari n'ahandi iyo abaturage bavuze baba bavuze ni ngombwa rero yuko ibyifuzo byabo icyo batekereza ubuyobozi butagenda bwikorera ibindi ariko butabona yuko abaturage bashobora kuba bafite ikindi batekereza cyangwa ibindi byifuzo twebwe rero nk'igihugu inkingi ikomeye y'ubuyobozi bw'iki gihugu n'abaturage twabahaye umwanya bakwiriye dukora uko dushoboye kugira ngo twumve icyo bifuza dukorane nabo twungurane ibitekerezo ariko amatora nk'ari yakomeye mu gihugu gikomeye atwibutsa yuko mu by'ukuri kuyobora ntabwo ari business y'abayobozi ahubwo ni business y'abaturage ndumva ari ryo somo twebwe twumva twarakuyemo nibaza nk'uko nabivuze ko n'ibindi bihugu bashobora kuba ari uko babibona